pasiteri w'inzara ubara inyama buriya bari inyama mu rugo dusenge yego uwiteka mana nyiringabo gitare cy'amahanga turasubiye kuza imbere yawe papa tukwereka buri muntu wese mana urakoze kubona waturinze turinda ubwo no kuvunika kugira gushikaho tushika hano amahoro papa turakwinginze gahunda tugiye gukorera hano uyobore ubane natwe mana uduha umwumvikano uduha amahoro bishoboka mana turakwerese iyi nama tugiye gukorera hano papa utwuzuze mu rukundo uduhe kumvikana ibyo byose tubisenze dushima twizeye uko byose ugiye kubikora ni mu zina rya Yesu Kristo tuvuga ati amen yego murakoze cyane papa Kevin kandi nawe arakoze turagushimiye kuko kutwinjiza umwuka udusengera imana ndabashimiye kubwo ubwitabire bwanyu nabahamagaye ngira ngo tuganire mbabwire ku kibazo cya pasiteri pasiteri nabaye muhagaritse muri iyi minsi bw'imikorere ye idahwitse atitwara neza mu itorero mubwira ngo nkamwere ku buryo tugomba kuyobora itorero no kuyobora intama namubwira ngo acaha na wagacahanga atumva kubwo ikibazo cy'imyumvire kandi mbamenyesha ko hari n'abandi mu minsi mike nabo bazisanga nkawe njya mbwira nkabona ntibanyumva tugomba kuba mu gihe abantu bumva abayobozi bakujyana nawe ntakujyana nawe ngira ngo rero kandi ikindi cyari cyatumye mbahamagara nagira ngo munyumve uyu mugabo muramuzi yataramuzi hari ikibazo cyari cyo mu munenga niyo mpamvu rero namugize pasiteri unyungirije Mr. Karungu ubu niwe pasiteri unyungirije kandi afite ubuhamya bwiza mu itorero yitwara neza umusozo atuyeho sindumva hari ikibazo cyabaye hari umuntu waba umuzi w'ikibazo naba ndakubesha nta kibazo na muziko muse mushumba ibyo bintu se ubikoze wabitekerejeho neza iyo ndebye ubona natekereza ngewe ntabwo yo muri kanata bitekereje iyo ndebye ubona natekereza bika shuri ha ni gute se nyene bitumvika nicyo kibazo so ufite ntabwo muzi mu itorero ha suwe mbaza ubuse uyo yarize ubupasiteri nese ishuri ry'ubupasiteri ushaka kuvuga ni iri nta buhamya afite se uko umuzi wowe ntabwo umuzi ntabwo dusengana mu itorero mubona mu itorero sandi marayika nzi mu itorero harandi harunzi amagambo ufite nayo icyo cyakugiye mu magambo nyine basi hari gihe umuntu avuga ati ndafatiye ko buhamya ntabwo ushobora kuba pasiteri wo mu itorero mureka avuge pasiteri kore mugabanya numve pasteur ndakumva matapa mugabo kumparira yego yego genda gake marakoze kumpa ijambo kugira ngo ngire icyo mvuga yego kukwimika umugabo wanjye mu byukuri njyewe icyo gitekerezo cyo kwimika umugabo wanjye ntabwo gishyigikiye pasteur kumbonya bake kubera iki umugabo wanjye nta myitwarire myiza mubonaho ku buryo mwamwimikira ubupasiteri ni ikihe kibazo afite ku mpamvu ye ikibazo mureka avuge mu rugo urugo n'itorero biratanga mutuze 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 twumve uyu mudamu ndakumva umugabo wanjye nta myitwarire afite yo kwimikirwa ubupasiteri kubera iki kubera ko nta myitwarire myiza afite atahanesha umutwe ushaka ngo uheke ibihe byo gutangaza uno munsi kuko utashaka nge ntabwo ushyire mu mugongo ngo ubembeze nk'uruhinja kujya kwa pasite nagira ngo munyumve we mugende gake mugabaye none se madame ntabwo uri umukirisitu wangaha mbese wigeze wari watugezaho ikibazo cy'urugo rwawe iki tugira icyo tugishaho nari ndi hafi kukizana ariko njyewe ibyo bintu bimaze igihe kingana iki bire mufite ibibazo mu rugo kirekire kirekire pa none si ibintu wihereranye ibintu wihereranye uyu munsi ndafata umuntu twizeho nk'itorero nkamutekerezaho nkagira ubuhamya bwiza uyu ni umudiyakoni uyu ni umukristo ari mu bamambure fondateri b'iri torero tumaranye iminsi uyu mugabo bose baramutangira ubuhamya ku kimwe wowe nta kibazo wagaragaje aba bantu ni bamutangira ubuhamya urengera dukore iki n'abababagiye mu matwi bajya mu matwi bakora uyu mugabo n'umugabo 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 n'umugabo
nabageze kwigisha ngo ngo musane ibyo mujya ubinye ndo turya nta kuri atinya bari ukunukanutse wajya kaka musane ibyo mujyo kaza ubugabo umva ngo gutukana mureke turekeraho waje muna nabumvise gusa ndabashimira numvise ibitekerezo byanyu kandi umva nabantu bameze nk'imungu hano mu itorero batabyumva si bagende icari iki cyatumye mbahamagara nagira ngo mbamenyeshe nta nubwo ari itegeko kuko mubyumva ubundi utabyumva wabyumvisha abakirisitu gute bo bakabyumva nagira ngo mbamenyeshe rero ko inama yaberaga irangiye pasiteri mwigirije n'uyu nguru kandi umurimo w'imana ugomba gukorwa kandi nta matwi azigezayo tukazazigeza amahoro tukazazigeza ku mwami waziduhaye ngo tuziragire ubwo utabyumva aboneze inzira n'umuhanda iraharuye murakoze tuzagana n'abashaka mwitoshye tuzagenda n'abashaka utabishaka zabireka si nagombwa kwirirwa abantu bafashe mu mugozi ko nta uzajyana undi mu ijuru no kuri imana ibaha umugisha jya mugende mukorere imana yayo. Shatse ngiye mwisanzura hani mu rugo ya haruna TV zibiri ya ni TV nini TV ngaha kuri ruhande so mushora byose ku ukora mumve nyine mwisanzuye ibyo mahora murira je kamana nkora everyday kugira nakunezereze mugore wanje mwiza kamaritse mwisanzure mukobwa ya hani mu rugo uyunga mahoro ya arinzi ko buryanje na imaze iminsi nyaka ko amafaranga akorera ku kaza sigaye ajyana n'umuntu so ya mwisanzure kabisa kandi sheri kukazi rero bari ko barandondera kandi abanacere kuko navyutse nyene kubereka inzu so ngoma simbere ku kazi kugira ndabe byo kuno pushinga gato hama turabona ku mugoroba junior ngoma ngende ku kazi okay nyene ubwo turasubira nyene so yeyo natwe ka dusika tunakora bana masukura beti beti gira ngo aba nawe ciao akazi keza ya baba thank you.
Ibonye. Eh?
ngomba kuguha amafaranga. Fata n'amafaranga. Ok? Beti. Kugitwa ndabuke. Ndagomba ufashe ibintu. Ibintu bibiri. Ntabwo nshaka fiye na he. Oya. Ejo mu gitondo mubyuka aje mu cyayi kamariza. Ifire ya mbere uzayifatire ku isaro kwa Sonia kugira ngo mukore gutyo. Urabye? Mufuye ku isaro kwa Sonia. Uzo mutware kuri ya shop ya Claudine. Ok? Agure imyenda n'ibirango. Kandi kindi nacyo. Bamushakira imyenda bambare myiza. Uyu munsi nyine kuko grafure la bikaraza kubisura na matane biri. So ntabwo rero nshaka ko grafure aza kuza ngaha asanga ibintu hamwe barasa n'inyange abandi barirabura nshaka ibyo bintu. Ariko wewe wa muntu nawe urakabye. Ubaga kandi uribagije pe uyo wahuye umukobwa wamukuye. Ibyo uvuga ngo nitumwitaho rwose kuzasa ntako nagira ejo bundi namujyanye kwa Rubangura ngiye gusukisha Betty. Babaye bakimukora ku mutwe abavugije induru. Gusa nari kujya ngo nkore iki. Yaransebeje nge numva rwose nzinuswe no kumujya. Ariko ikibazo ntuzi nukwe. Mumenyereze umuji. Mukwe nyine mufate umworoshi umwe mumenyereze umuji madamu. Sikumeze shari. Mumenyereze umenyereze umuji umwene ni hatari pe. Kumumenyereza rwose umukobwa biragoye. Yaransebeje bishoboka. Bakibaye bakimukoza mu mutwe none bagiye kumbanisha kumumesa mu mutwe bamushize muri ya kasike avuze indi avuga ati motira mu bwonzi ndavuga ati si umukobwa koko mana ibi bintu arimo ni ibikinyabage uragira ngo nzakora iki koko ntacyo namukorera nawe ubu yarahari mu mutwe icyo nzi cyo nuko nawe witabora pe kandi nawe witabera umutware ase neza gusa icyo mvuze nuko ku mugoro gafura aza kuba ari ngaho n'abadamu so make sure umukobwa ase neza turi mu bikorwa rwose nta kibazo ya nta stress ya kandi mushyire amazi muri dushe ushaka kuba ngo bahame ngo biba kwanda sawa turi mu bikorwa rwose nyine ngiye kwaranza nyine ubwo Betty bazagenda hari kuri ya sawa umugore mu musatsi banamuhuriye niyo myenda ase neza tugashyira amazi muri dushe hano mu yenda wange tubisigaye tuzoganirisha kamariza amazi ufite amafaranga neza urakoze cyane papa. Ndajya mubwira neza uriya ni papa w'abana banjye ntakarisiko rero ubwo wari wimamamashe wibebeje maso mufite uriya ni papa Betty papa Junior ntakarisiko ndakandajya mubwira neza uraramuka ubuze kandi ufaga na papa na yakwatse njyewe gatariyo nzahita nkukwishyuza siko manye uranyumva neza ibyo byiza ibyo ngibyo uhora wirata njye simbishaka hano wa mugani wajya ngo ufite ubushobozi musukishe noneho ejo uzungiza noneho abasore igihumbi hano muri uru rugo rwanjye sinshobora ngiye ibyo kosa kuri kora gatarima kugeza mbega igihe ntundebereswe n'imbaraga gutarava muri izo bushya kamariza ndagira ngo umubwire fungura amatwi umubwire ntugomba kuvuga ko aya mafaranga yakwanze uranyumva neza uranyumva nukuri wihangane wihangane rwose ah ndihanganye se nabigenza gute ndabimenyereye ndabimenyereye mukozi wima uzimpamvu riratorero si ryima riratorero ni ry'umuntu biragaragara biragaragara rwose kandi n'uriya mupasiteri uriya mupasiteri nari naramubwiye inama turivemo ntako nagize none arinze agera ubwowe bamwiyirukanire ariko se koko buriya birashoboka ubwo se buriya bimika abapasiteri bagendeye kuki kugeza ubwo bimitse umugabo wanjye Karungu pasiteri umugabo wanjye Karungu pasiteri nanjye byantunguye pasiteri w'inzara
ubari inyama buriya bari inyama mu rugo akantu kakahafu nawe umbwire koko buse ye nawe ngendana niwe ahubwo ngenzana rivamo muri sigare muri rasitore nikuma ni ritorero ryanyu abari inyama abari inyama mu rugo abari inyama abari inyama mu rugo ibyo gusa sahubwo nyine nta kundi ntawamenye icyo bamwimitse bagendeyeho gusa ngenda mu mwiye ndamumenyeye n'uwanjye bose n'abamatiyeko n'amatiku yabo nta kundi rero bisaba kwihangana agasaza ko kama idiro nkaba ntari kugahamagara ngo hamenyeshe wenda cyangwa se mpure nako twe twaganira umunsi na wenda ko nikazankura hiyo kotse kamuhamagaje ko none haranyica tu ekana tinda kwitaba halo halo Tom wi mwiriwe none byashoboka ko nagira ngo duhore tuganire gato ya kuri ya gahunda nabasabaga kanya gato ya sinzi niba byashoboka tugahura kuri zira gahunda so wamaze kubishyira muri line se muri line ntabwo biracamo ariko hari kintu nshaka kugira ngo tuganire wose sinzi niba byashoboka mu kamakanya gato ya rwose ntabwo ndibo batwara igihe kinini oya mbafite gahunda nyinshi cyane ngiye mbafite gahunda nyinshi cyane ntabwo numva ikintu bishoboka keretse niba uri tayari kuri izo gahunda niba twavuganye ko wamaze kubikora nkuko nabigushabye oya reka uzongera ubonye uruhamagara mu kanya ko mfite gahunda nyinshi cyane ndigende ndetse halo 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 sikukamukye ban ubundi umuntu ufite umujinya nk'uw'intare urimo urankupa gutyo ubundi ubona muha umwana wanjye we yamworohera koko ako se ubundi iki gisaza reba cyariye bazawadi cyariye bakiri ngo kirashaka umwana wanjye si umushyire mu biganza byo kwera uriya musaza wagira ngo ayanga imana yamuremye nyuma ya sasa rwose nko mu masaha 8 ivuye mu kiruhuko ntabwo umwana wanjye mukize mu biganza bye byacamo akusende ya sister nayo ubu nanjye rwose ndi hagati nk'ururimi pe Idea sister nayo ndamutse nyikoresha ngo tukarya amafaranga karakantu kazankura vishoze. Sister yigaramiye. Oya, ngize igitekerezo. Ngiye kukabwiza ukuri nkabwire kuri ya mwana ari uwo mu barokore n'uwo mu gipasteri ntashobora kwemera iyi diva. Nawe ubonera bana nta yindi nzira nshobora gukoresha pe. Ya, ngiye kumbwira ko umwana ari uwo mu gipasteri. Iki gitekerezo kiri bucemo ko nta yindi solution nabona ntago namushyira nawe nafata umwana nyamushye mu biganza bye